ubwo mbonye mu mujyi ariko tukigera ku Kinyoni nkavuga ariko se kuba nyambukije ubu nizanye nazamenya kwambuka aha hantu nkajya mbona imodoka ziranyuranamo nkabona abantu bari kwambuka nimuciye amaguru neza numva ubwoba bwinshi cyane ngavuga ati yewe ndabona ari hatari kweri gatanu ntago nayiyamo nasaze shema ry'ababyeyi imitsi yawe yarangaburiye ugashavure warenga mpinguka aho ugereye sizagutengwa murakoze umusatsi wose yawukubise kuto ncuranga na hip hop cyane cyane nabikopeye kuri Jay Polly nguko ngenda numva gake gakeya ndavuga atari ko nk'ubukomba mfite ibihangano reka ntekereze no kuri hip hop ndebe ko nayo ashobora kwikora kuko nakubwiye ko hose nitinyuka ntaho nitinya no kuri hip hop ndahamanuka reka nkurasire ku mirongo wumve turasireho twumve Rusi uzadeganye ntabwo nagurishe Sulo TV, first of all news. Murakoze amazina yanjye nitwa Mutesi ndi umunyamakuru kuri Sulo TV mwakaza mu kiganiro cyacu mbere yo gutangira gusaba gukora subscribe niba utarayikoze kuri channel yacu ndetse no kujya muri comment ukadusharinga ibitekerezo byawe murakoze cyane twatangirana n'umutumirwa twibwira murakoze amazina yanjye nitwa Nyirampfumukoye Rusi nkaba ntuye mu mudugudu wa Mizero akagari k'Amahoro umurenge wa Muhima akarere na Kanyarugenge murakoze cyane ukora uhe murimo muri make umurimo nkora ndi umuhanzi ncuranga ibicurangisho bya gakondo aricyo kigicurangisho mureba cyitwa umuduri ngira mujyana nawona na gisupusupu nanjye rero n'uyu nguyu ni umuduri niwo ncuranga niko kazi nkora mbega niko kazi ukora ese ucuranga umuduri gusa yego ncuranga umuduri nicyo gicurangisho nashoboye gucuranga ni umuduri none se wabimenye gute ninde wabikwigishije ni ukuvuga ngo mu mabyirukire yanjye uko nabyirutse ubundi ndi umuhanzi mfite nk'imyaka 12 naserukiraga amakomine nkabyina kugeza ubwo nkuze nshinga urugo bisa nkaho mbihagaritseho gakeya ariko tugakomeza kujya nko mu makwe bakadutumira tukabyina uretse ko nta musaruro twabikuragamo ariko mu cyaro n'ubu biracyahari baratumirwa bakanywa amayoga ibintu nk'ibyo none se kugira ngo ubimenye wavutse ubizi cyangwa ni umubyeyi wawe wabikwigishije bisobanurire nk'uko nakubwiye nabyirutse mbyina noneho kuzaza gucuranga umuduri nabyize nyuma ntabyo nari nzi nabyinaga imbyino za kinyarwanda
noneho nza kuzireka mfata umuziki. Ubundi uyu muduri ukunze gucuranga ikintu cy'umuziki, ni ukuvuga ngo ukubita rwose neza uyu muduri hakajyamo umuziki. Uretse ko n'izo mbyino nakubwiye za kinyarwanda nazo zijyaho, ariko naje gusanga zimvuna nigira ku muziki, kompanyi muzike, mbese babibona ko umuntu aziritse umuziki. Yego, ubwo ninde wabikwigishije? Murakoze. Ukuntu nawize ndi mu cyaro iwacu, ni mu karere ka Karongi, niho mvuka. Ni ukuvuga ngo hari babyara banjye b'abagabo, ubundi gucuranga umuduri ku mugore bavuga ko kizira, ari ikintu kizira ku mugore. Ariko jyewe kubera ko nanabyirutse ubundi ntitinya, ni ukuvuga ngo byose mba mbona ko bishoboka, byose nabikora, ibintu byose ko nabikora. Ariko ni ukuvuga ngo abo babyara banjye b'abagabo nibo bawucurangaga, n'ubu baracyawubicuranga. Ubwo abagore bagaseruka bakabyina, abagabo bari gucuranga, nanjye uko bari gucuranga gutyo nanjye nkajya mbikopera, mbinjya mu mutwe no mu maraso no mu maboko, nanjye nkavuga ati uriya nabicuranze nabimenye. Ubwo rero naje kuzakomeza kujya ngendana nabo mu makwe, tukageraho tukajya no mu kabari kunywa inzoga. Nari nkinywa inzoga ntarakizwa ngo ndeka inzoga. Nuko noneho tukabyina mu kabari, bakaduhenda ya mafaranga ugiye gusengereza, henda ugasengerera amacupa 2, noneho abandi bose bari mu kabari bakajya bakugurira, noneho mugakomeza mukishimisha, kabashimisha. Ubwo noneho rero haza nyirakabari yitwaga Kibuga, arambwira ati ariko Rusi, rero nitwa Rusi niko nakubwiye, arambwira ati nturebe izi mbyino mubyinira mu kabari, ati ugiye i Kigali ati uzagukiza. Ndamubwira ntese Kibuga, ubundi i Kigali ko ntahazi nzahamenya gute? Arambwira ati ntago wahayoberwa, ati nanjye ubwanjye, ati njyanjye Kigali, ati nagenda nkakugeza, ariko gusa ko nari mfite famiye hariya ku Ruyenzi, ariko nza kuvuga nti uhazajya ku Ruyenzi muri famiye ntiburiya sinazamenya Kigali, ko nahagaraga ku Ruyenzi nkareba i Kigali, ari ntabaza mu mujyi nyine ngo magere. Ndavuga ati reka ngende ndi Kigali. Ubwo mbese nabonaga maze gukena, se ubukene bwo mu cyaro mbese bwari bukabije. Ubwo noneho sinagiraga igitenge, sinaryaga amavuta, sinaryaga umuceri, mbese navugaga nti n'iby'abasirimu. Yewe kwambara inkweto byari ibirenge, ibintu nk'ibyo. Dore rero ko noneho nari ifite n'ubukene, noneho n'urushako narwo dusa nkaho ruri kugenda runanira, nuko mfite n'abana, nkakomeza nkarwanaho abana banjye. Noneho ngeraho umwe ndamuheka undi ndamushorera. Ubwo nje muri famiye noneho ku Ruyenzi, niyemeje kujya i Kigali kuzajya gucuranga uyu muduri kugira ngo umbyarire umusaruro. Ndavuga nti reka mve muri ubu bukene bwo mu cyaro ngiye i Kigali. Ubwo rero ndaza ngeze muri famiye yo ku Ruyenzi, baranyakira, buracya mu gitondo mbaza ikiraka cyo guhinga, barakimpa, nkingira 700, ngo patana umurima ku 3,000, nawe uhinze icyumweru nshobora kubona ubugari n'ibishyimbo byo kugira ngo aho muri famiye dushobore gushyira hamwe duteke turye twese. Nuko noneho rero ubwo ariko nza kuvuga ntari kubundi ntavuye iwacu mu cyaro nzanywe no guhinga, ubundi bibye guhinga ko nabisize iwacu ko atari byo binzanye, ubundi ibindimo ni ibiki. Mbaza abari aho ngaho b'abahinzi turi kumwe, ese nta muntu wamenya kubanga umuduri kuko naje ntawo nzanye, kandi utazi kuwukora, ntazi kuwukora, nabwo nari ntarawucuranga, ariko ari ugukoperera mu mutwe nyine. Nuko noneho barambwira bati umuduri tuzi
kuwubanga cyangwa kuwukora. Ubwo noneho ndababwira nti ejo muzawunzanire, ubwo ndi kuvugana n'umuntu w'umusore ambwira ati ngenzi gukora umuduri, muzawunzanire ejo ugarutse mu kiraka cyo guhinga nzaguha 500. Ati bukeye arawuzana muhereza 500. Bukeye mbwira famiye nti njyewe ntabwo nazanywe no guhinga gukora ibiraka byo guhinga, njyewe nje muri Kigali kugira ngo ncuranga umuduri, ariko nkumva ntago mpazi. Noneho bukeye mbwira undi mugabo uri kuza hano mu mujyi, yarimo acuruza ibintu by'amavazi, ndamubwira ati wagiye kunyereka mu mujyi, turashaka kujya kureba mu mujyi. Ati ngwino tugende. Ntimwari muziranye? Ntabwo twari tuziranye, yaraturanye na famiye, yaraturanye na famiye aho ngaho ku Ruyenzi. Turagenda nkatishaho mu mujyi, aho mu mpara sinarizi ko nuko hitwa nyine, agakata gutya nkagira ngo agiye kunta muri wese, nkavuga ati ahantu se ari gukata ubuzubu umeze aha niho bita mu mujyi. Hasi ni mu mujyi, ahubwo ajyanye muri wese, nta hantu ni muri, ntangenda ndiba ubu si muri wese ngiye kubona. Ubwo wari mu kahe gace? Hano mu mpara hari ubuzuzu mbese bw'akajagari, mbese bwaguye buhengamye bw'ibyondo. Hari muri 2007. Hari hakiri kera. 2007 hari ahantu h'akajagari bitarameze. Noneho nkamubwira aha se niho mu mujyi, ataha ni mu mujyi, anyereka naho ngaho kuri Yamaha, uriya muhanda wa kaburimbo, tumanuka ku Muhima na Nyabugogo kwa Bamutangana muri gare, turatega. Ariko tukiri aho ngaho mu mpara hano mu mujyi, arambwira ati ngwino tujye muri resitora tujye kurya. Nkavuga ati bagiye barira muri wese, aya mazu suba yatekeramo, aha ni muri wese, ibiryo byahagana. Cyo wabonaga hameze nko muri wese? Umva n'ubuzu, kuko nari amazu yo mu cyaro ndabonaga angana na za wese zo mu cyaro. Mu cyaro bubaka wese ifite inzu nini nk'amazu y'i Kigali mbona akodeshwa. Ubwo rero ngiye kubona mbona twinjiye ahantu muri resitora, bazana imvange, ibirayi n'ibishyimbo. Ipura yari 70, atanga 140, azana amapura 2, turarya. Arafata ipura ye nanjye ampereza iyanjye, turariye. Turamanutseho kaburimbo ijya Nyabugogo, naho ku Muhima kuri Yamaha. Turamanutse tugeze muri gare, tuteze tagisi yari amafaranga 300 kugera hariya ku Ruyenzi, atanga 600. Turatashye. Ubwo mbonye mu mujyi, ariko tukigera ku Kinyoni nkavuga ariko se kuba nyambukije ubu nizanye nazamenya kwambuka aha hantu, nkajya mbona imodoka ziranyuranamo, nkabona abantu bari kwambuka, nimuciye amaguru neza, numva ubwoba bwinshi cyane. Nkavuga ati yewe ndabona ari hatari kweri, gatanu ntabwo nayiyambutse. Ariko ndavuga ngo reka umunsi umwe nijyane ndebe ko mpambuka. Nageze hano hambuka hajya mu mujyi Nyabugogo, kugira ngo nzahambuke narahagaze nkajya ndeba ukuntu abantu bambuka, nimuciyemo yewe nkegerayo mu maho negeye nahageze 3:00, nahavuye 9:00 ntarambuka, nsubira inyuma, nsubira ku Ruyenzi ntambutse. Waje ushaka kwa none utahita ambutse? Ubwo naje nta muduri nzanye, nshaka kugira ngo mbanze ndebe ko nzambuka nkijyana mu mujyi. Byabaye hatari. Umva narahicaye ndahagarara ndareba uko bambuka, biranyobera. 9:00 ndongera nsubira inyuma ndataha. Batuvuye hese ko twari twakubuze, ntimvuye kureba ko nakwambuka mu mujyi, ariko byananiye.
baranseka nuko noneho nza kongera kujyana na wa mugabo nk'uwo mwari arambwira ati singufata akaboko dore uko twambuka nukuntu umuntu acunga gutya akareba imodoka gutya akareba inyuma akareba hariya imbere ko yaje wabona itara ngo itunguke ukambuka ariko warebye hirya no hino ukabona kwambuka mpita mbifata. ngize amatsiko noneho y'ukuntu wabonye ziriya rompwe ukihagera bwa mbere waketse ko rompwe ari iki? Rompwe ntabwo nazitagaho, narebaga hasi ntabwo rompwe nazitagaho ngo ndebe gutya ngo ni rompwe, ntabwo sinari nzi n'ibyo ari byo, gusa nabonaga ari nk'ibyuma bishinze ntazi n'ibyo ari byo, gusa narebaga icyo nari ntegereje nashaka kumenya ni ukureba imodoka uko ziri kugenda n'abantu ukuntu bari kwambuka kugira ngo nzambuke nta bindi. Ubwo rero naje kuzamenya kwambuka mfata umuduri bankoreye ngufata saa 7 z'amanywa mpeka umwana wanjye undi ndamushorera tugera ka muhanda bati dore umuhanzi w'umugore, abandi bati ni umusazi, hari umugore uvuza umuduri bati reka twumva ariko ukuntu aririmba twumva uko aririmba ni mumuhamagare, bati ngwino turirimbire. Ubwo ngeze ka muhanda ku tubari aho bari kunywera inzoga, noneho ubwo indirimbo bati turaguha 50, mugende muha 50 indirimbo nkagenda nkubitaho indirimbo, nkakwitaho za ndirimbo naserukanaga kubyina kera, nkakwitaho indirimbo zo za zindi twaririmbaga mu kabari. Bati mwumva se atari umuhanzi? Noneho bakajya bampa amajana, hariho za note z'ijana, bakajya bampa za note z'ijana. Mba ndamanutse ngeze ku ruzi kuri Nyabarongo naho habaga hari abakozi babumba ari amatafari ya ruriba, bati ngwino hano, bati dore umuhanzi. Ndagenda begereye ndakubiseho indirimbo, bari bamaze no kunsomya akagwa nari nk'ubwo ngubwo naranzi kubitaho indirimbo amayenga, baravuga bati mwumva atazi kuririmba, bampa amafaranga ngera noneho ku giti cy'inyoni. Ewana baranyuzuraho bati turirimbire, ndaririmba saa 9 nari mfite ibihumbi byanjye 3. Mbwira umwana wanjye nti mwana wa ako ngako shoreye ntibabonye akazi mwana wa, ariko ubwo mu cyaro tutaryaga umuceri, tutaryaga ibirayi, twaryaga imyumbati, amateke, yenda n'ibitoki, kuko bitoki byo nta nubwo biba bihenze, baba babihinga cyane tukabirya bitaduhenze. Cyangwa nuwo wahingira akajya mu rutoki agatema inyamunyo yose akayiguhereza, imwe y'ibihumbi nka 5 hano i Kigali barayitangaga, ukamuhingira kabiri akagwa nk'inyamunyo tuguze 5, ukayitahana ukayirya icyumweru cyose, noneho ukajya uko mu buzima bwo mu cyaro mbega. Noneho ubwo rero nifatiwe umuduri wanjye mbona mvanyemo 3, mbwiye umwana nkita utararengaho ngize amasiko yo kumva ukibona ubonye ibihumbi 3 ku munsi biturutse mu muduri wawe, kandi baravugaga nta mugore uvuza umuduri no umuziro, wabihuje uti? Wahise ubyumva uti? Kubera ko nari mbonye umusaruro nkuramo, numvise bishimishije ku mutima wanjye, noneho nkajya mvuga nti ubwo ntago muzi icyo muvuga icyo ari cyo. Ukuvuga ngo wahise uvuga ngo kiliziya yakuyeho kirazira. Mbega ni ukuvuga ngo nk'uko nakubwiye mu buzima naciyemo no kubyara n'urushako ko ntashobokanye narwo, numvaga ngiye muri gihe nta kintu nitinyaho cyane kugira ngo mbashe kubaho n'abana banjye babeho. Ari inzu narayisakariye, nari ndi mu cyaro, nari ndi mu nzu nka chamburete isakaje ibirere, narayisakariye nayo kugira ngo mbashe kwinjira ahantu ntari kuvirwa.
uri umugabo ukaba cyane ubwo no kuvuga ngo naje i Kigali ndi wa muntu wakamiritse numva ese umuntu ambwira ngo ikizira ngo ikintu kizira ni nta cyazira hari byinshi hari n'ibyinshi nabonye bizira abantu bakoze nta kwirirwa mvuga mbona nari nzi ikizira njye nari nzi ko ikizira ari uko umuntu yakwica undi nari nzi ko aricyo kintu kizira cyonyine ku isi niwo muziro nazizaga icyo nicyo kizira ariko ibindi byose umuntu yabikora kugira ngo abashe kubaho nuko rero ubwo ngubwo naravuze ati dore akazi rero mwana wanjye tugiye Kamuhanda twiguriye inyama twiguriye udukweto habagaho inkweto muri tera hejuru gutya twa 300 umwana ndamwambitse ndiyambitse udukweto tuguze udupira tuguze akanyama n'umuceri turagiye turatetse turabona tutagafashe mwana urabona tutagafashe noneho dukomeje kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe neza reka ubanze bacurangireho gato ku muduri wawe kugira ngo babone icyemeza kuko kuri uwo mucuranzi w'umuduri sibyo murakoze nawe mbere kirimo aho wanyuze ushaka kwigendera wasize ibikomere byinshi cyane amuroza umuganga wavura hari hasobetse umutima wawe uwo nahoraga ntitingenzi njyanibuka nyabusanyi gusaba ibyishimo byinshi byari hagata ongera ntiyibutse ukigera iwanjye udukino twacu nk'abana bato none nibyo byavuye mu mubaba wanyerekaga uruhande rwiza gusa nyamara ntawe utwika izungwa hisha umwotsi gusa ubu nta kintu kijya kimbabaza kuko imitsi yawe yarangaburiye ntugashavure arenga mpinguka aho ugereye sinzagutenguha ntugasaze ishema rishengura ntugasaze rushimisha bishanga ntabwo wigera kunganira intwari witwaje rugori ishema ry'ababyeyi imitsi yawe yarangaburiye ntugashavure warenga mpinguka aho ugereye sinzagutenguha wanze urarenze we wanze kwanduranya none iminsi ikabikwanzuranya birateye wowe utarantabye mu nama ubonye maze gutaguza urakoze cyane Rusi yifuza sibyo Rusi murakoze nibyo ngo kamo iwe hari ikibazo se wait no problem okay Rusi mu gihe wamaze cyose ucuranga sibyo wigeze ubona feedback kambi ni nko kubona wenda abantu wakoreye bakanga gukunda ibintu wabakoreye byigeze biba abantu wenda wagira bacurangira urabaririmbira ntibabikunde byigeze biba ntago wigeze ubona umuntu nyine ubyanga ngo nigeze mbona ibyanga barabikunda wow none se Rusi nihe nama wagira
umuntu ufite impano wenda nk'iyo ufite cyangwa itandukanye n'iyo ufite sibyo, ariko nawe wenda mu muco wabo bakaba bifata nk'aho ari umuziro sibyo, kandi ukabona iyo mpano yamuteza imbere akaba yarabyanze kugira ngo wenda iwabo batamufata nabi se, cyangwa mu muryango cyangwa ibiki, nyine bimeze nka kwa kundi we byari bimeze ugahitamo kugenda, wamugiriye ihe nama? Ndumva abantu babona ncuranga uyu muduri barabyishimira bagashaka kubikora, ahubwo bikabananira. Hari igihe bambaza bati ese washobora kwigisha umuntu? Nkababwira nti nabigisha, n'ubu njya mbigisha. Ni ukuvuga ngo yego ntago baraba benshi, ni ukuvuga ngo uwiyemeje ko mwigisha isaha nyibarira 5,000 kwicara kugira ngo mwigishe, niyo mafaranga mbaca. N'abanyumva n'abashaka kwiga isaha nyibarira 5,000, byaterwa n'uko mu mutwe we hafata, akaba yabifata icyumweru. Yaba afite mu mutwe hadafata vuba, agomba no kumara umwaka mwigisha. Byaterwa no mu mufuka we uko yifashe, mu mutwe uko hafata. Ni karibu bazajya baza mbigishe. Ubwo umuntu ufite mu mutwe atinda gufata agomba kuza yitwaje n'amafaranga menshi. Nuko hano hirya hari abanyeshuri bigaga kuri Erika nigishije, ariko babifashe vuba. Ni ukuvuga ngo najyaga kubigisha saa 9, saa 10 n'igice nabaga ntashye, 5 bakabibara. Nabigishije icyumweru bari babifashe, bami 50,000 birenga, nigurira intebe, nigurira ibintu byiza nyine bura n'urugi. Ni byiza Rusi, kandi ngenda bikunze kubera niba ufite impano ni ngombwa ko ikubyarira umusaruro sibyo. Ihita kubyarira umusaruro ubwo nta n'icyo yabimaze. Iyo mpano se yabikumariye iki itakubyarira umusaruro? Nta gatwiko katinjira. Nakoze umusaruro uri kuza ko ntago nakubwiye ati yego sindatera imbere ku buryo nshobora kuba nagura iyo moto, ariko buri igare ryo naryipingiye narigura. Narigura. Ubwo ndumva tuzajya tugenda uko bucya, niko Imana igenda iteza umuntu imbere, ni nako igenda yungura umuntu ubwenge, ni nako umuntu agenda ahanga udushya. Mbese nuko bimeze mbega. None se Rusi, tuvuge nk'urugero nkanjye, wenda umuntu runaka mfite impano sibyo yo gukora ikintu runaka kandi cyanteza imbere, ariko wenda umuryango wanjye uravuga ati oya ibyo bintu kirazira, nk'uko bakubwiraga nawe ngo nta mugore ucuranga umuduri. Wangiriye ihe nama kugira ngo binteze imbere? Se reka mpere mu cyaro, kuko mu cyaro mba mbona ariho hari imyumvire mikeya, baracyafite kwitinya. Ni ukuvuga ngo baracyafite kwitinya, ariko nkababona uko ngenda nambaye, ndi kuri cya gitenge gishyashya n'iribaya ryacyo, ndi kuri ya nkweto yanjye nambaranye na cya gitenge, n'izo derede zanyu nazo nshobora kuzishyiraho, abona ko nateye imbere nakize. Noneho basigaye bifuza ko nabazana, gusa nanjye mbona biba bingoye, ni kuba nabazana nka icyo nabatungisha i Kigali, ariko nkasaba Imana nanjye nintera imbere nshobora no kubazana tugakora nk'ikintu
cy'umushinga wo kuvuga tuti nshinze itorero, nanjye nkaba navuga ati ngiye kwandikisha ku murenge ko mfite itorero ryanjye, n'igihugu rikamenya ko mfite itorero. Ndacyasaba Imana kugira ngo ntere imbere. Maze gutera imbere najya ngenda nkabazana ngashinga amatorero kugira ngo bashobore kwitinyuka. Inama Rusi abagira abantu mufite impano mukaba mutazibyaza umusaruro kubera impamvu runaka, nko kuvuga se ni umuziro ni ibiki, kandi iyo mpano yagirira sosiyete akamaro, namwe ikabagira akamaro, arabagira inama yo kwitinyuka, sibyo Rusi? Hari akatekerezo nari ntekereje, ndabona ubundi nazagenda nko mu cyaro nkajyana umuduri, nkagenda nko ku kagari kacu aho mvuka, nkabwira nka gitifu nti ngewe nje kukwereka impano yanjye, unamperezante nshyire kuri YouTube, wabwira uti dore umuhanzi wanyu uvukira hano mu karere ka Karongi, dore uko yitinyutse. Ndabona njye ariko nazabikora kugira ngo bashobore kwitinyuka uzagenda ubwire gitifu w'akagari kanyu, umurenge wanyu, mubwire ngo njye mfite impano nkeneye. Jya ushishikariza abaturage bawe kwitinyuka, batinyuke, bahanga udushya, bagire icyo bageraho, kuko iyo mbasanze nsanga uko nabasize ariko bari nta kintu bagezeho, gusa uretse leta yabahaye nk'imidugudu y'amazu, ariko ubona ayo mazu nta kintu bayatunzemo. Ntushobora kubasangana ibiro 10 by'ibishyimbo, ntushobora kubasangana ibiro 10 by'amasaka. Ni ba bantu bagishonje kandi bicaranye impano yakabazamuye. Uzi ikibazo nari ntekereje, uramutse ubonye nk'ubushobozi bwo kujya kuri minisiteri, ariko ukajyayo ujyanywe n'icyo cyifuzo cyo kwiga ikibazo cyangwa gutanga igitekerezo kuri minisitiri runaka ngo agufashe gutinyura urubyiruko cyangwa n'abandi bantu kugira ngo bakoreshe impano zabo, wajya kuwuhe mu minisitiri? Nakoze najya kuri minisitiri ushinzwe imibereho myiza, imibereho myiza y'abaturage, nkamubwira nti nyakubahwa minisitiri, ikibazo kinzanye nje kugira ngo urubyiruko, abategarugori, abantu bitinya badafite gutinyuka, mbe nabafasha kugira ngo batinyure, mbigishe gucuranga, bacurange, bavuze ingoma, ibintu byinshi. Ndumva ari we nabanza nkageraho, kuko ari we ubushinzwe ubuzima bw'abantu. Ushinzwe ubuzima bw'abantu. Noneho Rusi, njye nari ntekereje, ubona umuziki wa kera, uko mwakoraga umuziki kera mu minsi yashize, muri generasiyo za kera, 1990 na gutyo 2000 ubu, iyo ubigereranyije n'ubu, harimo irihe tandukaniro? Umuziki wa kera muri bacurangishaga imiduri, ibiki n'ibiki, abahanzi ba kera ubona ukuntu bitwaraga, sibyo? None n'abahanzi bo urabibona ukuntu bitwara, nabahe ureba ukavuga ati abangaba? Bakoze bitewe nuko turi mu Rwanda rwacu, kandi uko tutuye igihugu cyacu cy'u Rwanda niko kigenda gihindura amateka. Ni ukuvuga ngo muri za 80 umuziki waho wagendanaga n'igihe cyawo. Igituma wagendanaga n'igihe cyawo rero byaterwaga cyane cyane, harimo na kwa kwitinya turi kuvuga, ni ukuvuga harimo kwa kwitinya, ndimo ndavuga harimo imiziro,
bakavuga ngo nta mugore wavuza ingoma, nta mugore wacuranga uyu muduri, yewe harimo n'ibyitwa ikembe nabyo kirahari, ibintu nk'ibyo bakavuga ngo nta mugore wasakara inzu, nta mugore wakama inka, hariho imiziro myinshi cyane. Iyo miziro rero niyo yatumaga umukobwa, umutegarugori yitinya. Ibyo bigatuma basubira inyuma mu gukena, ugasanga umugore araka buri kanya isabune, umugabo umunyu, igitenge, bitewe n'iki yuko bari kubaheza, bagatuma badatinyuka kuba bagira icyo bakora nabo cyatuma batera imbere. Ugasanga umugore ari mu gikari ngo ni gukukira inka, umukobwa ni ukuba ajya guca, umusore ni guca icyarire, bacaga icyarire, umukobwa ni ukoza ibyansi agacunda amata. Nanjye ariko buriya nabibyirukiyemo ibyo gucunda, naracundaga, ariko rimwe sogokuru yigeze gutinda mu bukwe, mbona amata agiye kwica inka, njya munsi ndayikama nshyiraho n'iyayo, araza ndabimubwira ati uteye nk'abasore. Mbona ntacyo ntwaye nk'abasore. Noneho Rusi, abadukurikiye bari badusabye ko ubacurangira akaririmbo kamwe ka gisupusupu, bibakorere rero. Murakoze. Umusatsi wose yawukubise kutu, barore wese yarayateretse, akoye kandi n'amatomati, yageze zose zitemba amaribori, hose y'umuko, hose n'amagezi. Mariya we, oh mama Mariya we, n'igisupusupu n'igisukari majyane. Mariya we, oh mama Mariya we, Mariya jane kijugutenge samwe n'uko nayo ufite. Oh mama Mariya we, ufite amafaranga ugira inshuti nyinshi, waba utayafite nta n'ubwo gukunda. Mariya we, oh mama Mariya we, Mariya jane ugiye he? Mariya jane ngiye i Kigali, niwabo w'abakire, ageze i Nyamirambo asanga n'iyindi si kure 40 haramunaniye, Biryogo haramunaniye, Mugina haramunaniye, n'igisupusupu n'igisukari majyane. Mariya we, oh mama Mariya we, igice cy'umukunzi uramura n'iyume, yapfa n'imujyana igiteye agahinda. Mariya we, oh mama Mariya we, Mariya ja ngaho igendere. Mariya ja ngo biranyobeye, ubundi rusarikana amakuza rwa mwambara umugabo utase ntaseka. Wow. Rusi, hari ikintu ntekereje Rusi, nk'uku urumva wenda nko mu myaka 5 iri imbere, urumva uzaba warabaye umucuranzi w'umuduri ukomeye, sibyo? N'umuhanzi ukomeye cyane. Ese uriyumva uba wumva uzajya ukunda kwambara gute? Urumva kugira ngo ukurure abantu nk'umuhanzi, sibyo? Urumva nyine uzajya witwara gute Rusi? Mugiriye amatsiko.
mu myambarire no kwitwara mu muziki. Derede nazishyizeho ariko uretse ko ndi gukora n'umuziki ndi no mu murimo w'Imana. Ntabwo ukushyiraho derede ndi gukora n'umurimo w'Imana ntabwo bishoboka, ahubwo ushobora nko gufata agasatsi kanjye nkakajyana muri salo nkagaconga neza nkagashyiramo kanta nkagashyiramo akajeri ubundi nkakameza neza gutyo kakaba natirere. Kujya no kunyereza umusatsi ntabwo ari byiza, uba uri kwirema uko Imana itakuremye. Cyane cyane biriya bikunze gukora abantu bumva bagishaka kugira ngo bagende bigaragaza isi uko bateye uko bari. Gusa simbasetse biterwa n'imyemerere yabo nuko biyumvamo nuko bagenda ingendo yabo. Nkagaye na wa muntu ati niyo ngenda byiyumvamo ngere uko mba ngenda uko mba niyumvamo ingendo yanjye impagararo yanjye ukwambara kwanjye ku muziki. Ngomba kugenda nambaye imyambarire igendanye n'umurimo w'Imana, kuko burya Imana ikunda abantu bicisha bugufi, ntago kwishyira hejuru cyane, ubundi Imana iba yaragushyize hejuru. Ubwo rero ngomba kubigendamo muri make. Hego nkasa neza nkambara neza, nkambara iyo kanzu idodesheje nk'uku nadodesheje, yenda kubera ko umuntu aba ashobora kujya nko kuri podium yenda bikagaragara nabi, yenda niyo pantaro nayambara ariko si ngombwa guhora nyambaye. Serusi ntabwo uzongera kwambara kwa kundi wambaye igiye iwanyu cya gihe? Ni ukuvuga ngo kwa kundi nambaye ngi iwacu nagira ngo mbagaragarize nk'uko twigeze kubivugaho, mbagaragarize intera nagezeho, iterambere nagezeho, no kwitinyuka nagezeho. Muri presence barambonye baranzi, abayobozi b'iwacu nabo barambona. Iyo ngiye nko ku murenge ngiye ku kibazo baravuga bati dore wa muhanzi wacu wateye imbere. Umva ni byiza, tumva nta kundi kwiperezanta rero baranzi, no ku mateleviziyo barambona, ku ma YouTube barambona. Murakoze. Nta kundi kwiperezanta. None Serusi ni nk'uwuhe muhanzi wo muri iyi minsi, sibyo utari uwo mu gihe cya kera waba uzi, atari igisupusupu twavugaga, niwe muhanzi wundi ugira ate umuririmbyi uririmba muri iki gihe cyacu utari uwa kera waba uzi ukunda kumva indirimbo ze? Murakoze. Abahanzi ni benshi, hari uretse ko Jay Paul atakiriho, buriya ni ukuvuga ngo naramukurikiranaga ku ma hip hop, ku buryo na hip hop nyicuranga. Nka Meddy cyane nkunda indirimbo ze, nuko kubera ko mba ndi guhangana nyine Meddy. Okay, ukunda Meddy siyo? Gaturirimba akarimbo ka Meddy ukunda. Rusi uzi ko zikurikirana. Rusi ndabikunda cyane, njye numva nyine izuzi ari iz'abakera, izo utazikurikirana. Uranabizi ko Jay Paul yitabye Imana? Numva gutabizi. Ndabizi ku buryo
ncuranga na hip hop cyane cyane nabikopeye kuri Jay Polly nguko ngenda numvaho gake ndavuga atari ko nk'ubukomba mfite ibihangano reka ntekereze no kuri hip hop ndebe ko nayo ashobora kwikora kuko nakubwiye ko hose nitinyuka ntaho nitinya no kuri hip hop ndahamanuka reka nkurasire ku mirongo wumve turasireho twumve Rusi uzaneganye ntabwo nagwishe kuko ngukomera kazi Nyanza bo naje gura n'umusore arankunda aranyemera ubu yashyize mu mago nge naguhaye 100% none unyatse 2% ubu kwiye 0% niyo mfite ku mutima ye ibyo nakubwiye nibyo narifite ibyo naguhaye nibyo byari bikwiye ngusabye urukundo nterutwatsi umbwira ko udakunda umudafite icyagira none ubonye hari icyo maze kugira umbwira ko unkunda ese kunze jyewe cyakunze ibintu mbese kunze ibintu cyakunze jyewe nimenye naguhaye 100% none unyatse 20% ubu kwiye 0% niyo mfite ku mutima ye ntuzaneganye ntabwo nagwishe kuko ngukunda ukomera kazi Nyanza bo naje gura n'umusore arankunda aranyemera ubu yashyize mu mago. Rusi iyo ndirimbo ni iyande? Ni iyawe? Ni iyawe? Ni iyanjye ya hip hop. Iyi niyo hip hop yanjye ariyo nakopeye kuri Jay Polly kuko nakubwiye ko hose ntitinya hose nayitinyutse ngomba no na hip hop kubarasira ku mirongo. Rusi ndabikunze cyane kandi Rusi ikintu kigaragaza impano buriya ni uko umuntu abasha nk'uko ukajya muri hip hop wajyamo ukabikora mu kuririmba bisanzwe ukajyamo ukabikora nicyo kintu kikwereka ko uwo muntu afite impano ndetse cyane sibyo Rusi? Mbega Rusi ndagaruka kukureba turabona indirimbo y'igitaramo kuko hose nakubwiye ko hose mba mpari ndatwika hose ndi rutwitse imbyino n'imbyino ya za kera mu bantu ba kera mu bitaramo bya kera nko mu Rukari ujya wumva buriya nk'abasogokuru barahataramiye ntabwo nataramiye yo gusa sogokuru yataramiye y'ibwami mu Rukari kwa Rudahigwa kwa Nkubito y'Imanzi uneza bahizugira amararo haye uragira amararo nk'uwayaraye haye mama yaraye haye ari kabari kareba Nyanza haye ari muruka irukingi y'u Rwanda haye urwo neza bayizugira amararo haye bagira amararo sondume n'urugamba haye mama yararaye haye nari mu ruhango rwanze u Rwanda haye maze nari kabari kareba Nyanza haye dore urwo neza bahizugira amararo haye uragira amararo songa imena urugamba haye mama yaraye haye mama
Rusi wari wajya gucuranga cyangwa se kuririmba ahantu habaye nk'ibirori hateraniye abayobozi nka kuri bajya bakora iminsi mikuru nk'umunsi wa liberation, ku munsi wo kwibohora se, umunsi wa independence, wigeze ujyayo? Murakoze. Umunsi wo kwibohora ni ukuvuga ngo njyayo gusa igikunze kutabaho nkabura ku munsi wo kwibohora nk'abayobozi, umuyobozi reka tubihere kwa midugudu kuko aba ari nawe uzi ibyo mba nkora mu mudugudu we, yakagombye kumperezanta ku kagari, akagari kakamperezanta ku murenge, umurenge ukamperezanta akarere. Ibyo bintu ntabwo babikora hano mu kagari k'Amahoro, umudugudu wa Mizero, umurenge wa Muhima. Ibyo bintu ntabwo bajya babikora kandi bazi umurimo nkora cyane. Aho rero niho defiri batamperezanta ngo menyekane bakunze kumpisha. Icyo kintu nabyo rwose nk'umukuru w'igihugu rwose ankurikiranire nk'ibihangano byanjye. Nk'ubu nko ku munsi w'intwari nakagombye guserukira imbyino z'intwari. Ku munsi w'ingabo nakagombye kuba mpari nk'abashyiraho indirimbo z'ingabo z'igihugu. Indirimbo z'umukuru w'igihugu nko mu matora niho mbona baza kunjyana nkajya kwamamaza umukuru w'igihugu indirimbo z'amatora. Aho ngaho niho mbona baza kunjyana. Murumva ko Rusi icyo kintu ni ikintu yifuza ko mwamukorera abayobozi, abantu ndetse si n'abayobozi gusa, buriya n'abantu basanzwe bareba ikiganiro cyacu bagakwiye kugufasha bagasharinga ino video yawe ikagera ku bantu benshi kugira ngo na ya makuru agere kuri babandi dukeneye. Si byo Rusi? Yego. Si cyo washishikariza abadukurikiye gusharinga video yacu kugira ngo igere kure ibonwe n'abantu dukeneye. Si byo Rusi? Hari byinshi nibitseho by'ubuhanzi bitamenyekana kandi byakagombye kumenyekana kandi bimfitiye akamaro kandi bifitiye n'akamaro igihugu, ariko ntabwo byakagombye kubaho. Nk'uko twatangiye ikiganiro nkubwira ati muri za 80 naserukiraga amakomine, mbese uko naserukiraga amakomine ntabwo igihugu cyamenyaga, sinatezaga igihugu imbere se, sinazanaga amanota, twazaga ku mwanya wa kabiri. Twarushanwaga turi amakomine agera nko muri 4 tukaza ku mwanya wa kabiri. Bitewe n'iki? Kuba bashyize imbere ya tribire nkaserukira ababyinnyi, niko amanota yagendaga hanze, niko n'igihugu cyambonaga. Ubwo se sinatezaga igihugu imbere. Murakoze. Ariko kugeza na n'ubu icyo ndi kuvuga cy'aba bayobozi banyobora cyangwa se batuyobora ntabwo barimo baramperezanta, ahubwo barampishahisha bagashaka kakunda ko nagenda nkaririmba nko mu mudugudu, nkaririmba ku munsi w'intwari, nimba ndirimbye barabihezaho. Ntabwo babikorera video ngo bitambuke bijye ku karere, akarere kabibone, kuko nigeze kujya kwaka impunga akarere kuri uriya muyobozi ushinzwe akarere, mvuga nagiye kuri uriya ushinzwe iby'imikino, niho nagiye. Arambwira ati kugira ngo menye ko uhanga ugomba gukoresha indirimbo zawe ebyiri ukanzanira audio, ukanzanira audio yayo, kandi ntazo nari mfite, nta n'impunga banteye bavuge batedera aya mafaranga yashyira umuproducer agukorere indirimbo, cyangwa se ngo bananjyane bavuge bati ngaho ngiyi studio ngaho ririmba tugukorere audio turebe kuririmba. Ibyo bintu ntabwo babinkorera. Kugeza ubu ni nabo batuma nkomeza gusubira inyuma simenyekane. None se Rusi, uretse icyo ngicyo usaba abayobozi, ni iki wasaba abadukurikiye? Dukurikirwa n'abantu benshi, abanyamahanga, abanyarwanda, abayobozi, abantu bagiye batandukanye, abakuru, abantu bafite imirimo myinshi mu nshingano. Ni iki wabasaba abantu muri rusange bakurikira ibiganiro byacu, bakurikira ibiganiro byawe? Ni iki wabasaba Rusi? Murakoze. Icyo nasaba abakurikiye ikiganiro cyacu, abari hanze, abari mu Rwanda,
ndumva nabasaba ikintu cyitwa impunga, ngewe nkegera nk'abaproducer nkakoresha indirimbo zanjye, nkabona audio zayo, nkabona n'amashusho yazo, ku buryo nshaka kugira ngo nanjye mbe umuhanzi kimwe n'abandi bahanzi, menyekane nanjye no guhisha impano yanjye yo guhora inyihisheho, nkayihishurira abari hanze, abari mu gihugu cyacu. Nicyo nifuza kugira ngo be bantera inkunga, koresha indirimbo zanjye. Urakoze. Okay, ese Rusi uba wumva nibamara kugutera iyo nkunga, sibyo? Uba wumva ni iki wabizeza niba gutera iyo nkunga ukagera kure, ibintu byawe bikajya hanze ukamenyekana? Ni iki wakizeza igihugu cyawe cyangwa ni iki wakizeza abanyarwanda muri rusange? Murakoze. Icyo nakwizeza igihugu, banteje imbere, indirimbo zigakorwa, nanjye najya nserukira igihugu nkagenda nkakiririmbira, bakabona ko nabo hari igikorwa bankoreye cy'izo ndirimbo, nabo bakumva amagambo y'izo ndirimbo, icyo zivuga n'icyo zigamije n'icyo zigezaho. Kankunganire Rusi ku kintu wakwizeza abanyarwanda, Rusi, bitewe n'indirimbo uririmba z'umuco, indirimbo zisanzwe, numvishe ubutumwa bwiganje mu ndirimbo zawe nubwo gutuma sosiyete ibana neza, hakaboneka amahoro muri sosiyete. Ikindi kandi ni ugususurutsa abantu, urumva, gususurutsa abantu, gutaka igihugu, gutaka umuco wacu, urumva. Ibyo byose ni ibintu twakwizeza abadukurikiye yuko Rusi muramutse mumusapotinze, mumufashije, muteye inkunga, yazamenyekanisha ku gihugu cyacu ndetse no ku muco wacu. Urumva Rusi, nibyo Rusi, sibyo? Okay. Nanjye nicyo nifuza abadukurikiye, abakurikiye channel ya Solo TV, mukurikira ibiganiro byacu, mubisharinge, Rusi mumutera inkunga, akomere nawe aba umuntu wa danje, mwumvisha ukuntu ni umuntu ushimishije, ni umuntu biryoshye gukorana ikiganiro nawe. Rusi, nzishimira kubona bagutumiye muri UN urayizi? UN, United Nations, umuryango w'abibumbye. Okay, uri kuririmba indirimbo za kinyarwanda zigaragaza umuco wacu. Rusi, subyizera ko uzabigeraho? Ndabyizera cyane, ndabyizera kuko ntabwo nshobora gukora umurimo wanjye nijana cyangwa ncika intege ngo ntacyo nzageraho, ubwo naba ndimo ndatekereza nabi cyane. Nkora njyewe, nkora nkomeye. Igituma kandi nkora nkomeye nuko ntahana nk'iryo faranga, nkaza nkishyura inzu ya nyirinzu, nkabona icyo mwishyura, nkabona aho ndyama, nkabona aho umwana wanjye aryama, nkabona ikimutunga, nkabona n'iyo karamu n'iyo kayi n'uwo mwambaro w'ishuri cyane. Rusi, njye ndumva ngufitiye icyizere, ndumva ndakwizeye cyane, uzakora n'ibirenze, uzakora ibirenze gufasha umuryango wawe, ukora ibirenze gufasha igihugu cyawe, ndetse ukore n'ibirenze gufasha isi muri rusange, sibyo Rusi? Rusi, nishimiye guhura nawe, wakoze kutuganiriza, Imana iguhe umugisha. Nzishimira kugaruka ndi kubona noneho naba Umuduri Boys. Okay. Yangiza amatsiko, ni bangahe ba Umuduri Boys? Ni babiri, ni cyane abakunze gukora umuziki, ni babiri. Ariko n'undi nawe akunze kubura ngo gukora umuziki ari ku kigo hano Seti Famille niho yiga. Akunze gukora nk'iyo bagize nk'iminsi mikuru abanyeshuri, arabaririmbira, akabaririmbira kuri uyu muduri. Ubwo nyine nabo bakabyishimira, bakabona ko bafite inshuti yabo y'umuhanzi, y'umunyeshuri ucuranga igihangano cya gakondo. None se Rusi, ikindi kibazo nifuje kukubaza, wifuza kugera he mu by'ukuri? Ni nka hehe kure wifuza kugera? Uvuga uti njye Rusi nzagera ahangaha? Ni hehe ureba ukavuga uti njyewe ntabwo narekera ntaragera hariya? Urwego wifuza kugeraho mu by'ukuri?
murakoze. Urwego nifuza kugeraho, urabona ko ndi mu kigero cyo kugenda ndimo nsaza. Ikigero nshaka kugeraho, ndashaka kugera ku ntera yo kuba naba mfite umutungo ugomba kunshajisha. Ese umutungo twavuga ni nk'uwuhe? Nk'amafaranga ahagije kuri konte, uretse ko amafaranga atajya ahazwa, ariko nubwo naba mfite nka miliyoni zanjye 20 kuri konte, ndumva naba nteye imbere. Nkaba mfite inzu yanjye, nkaba mfite nanjye aho ntaha heza, henda mfite nk'inzu ihagaze muri miliyoni 3 yenda nubakishije, ubwo ndumva naba nteye imbere rwose. Nanjye vuga nti mfite ikizanshajisha, mfite ejo heza, nanjye sinzasaza nabi, cyangwa n'abana nabyaye nabo bazakomeza bafatireho, bitewe n'uko nanjye hari icyo mbasigiye bagezeho. Ese Rusi, wigeze utwara ibihembo mu gucuranga cyangwa kuririmbira ahantu bakaguhemba nk'umuntu waririmbye neza cyangwa wacuranze neza? Wigeze ubona ibihembo? Nigeze kubona ibihembo, nagiye kuririmbira convention. Hari ndumva ari muri 2017 gutyo. Bagwaye igihembo kimeze gute? Yampaye amafaranga 15,000. Yampaye 15,000. Ubwo ahandi njya mbona amafaranga ni mu makwe nk'ibihumbi 50, ariko ntago nzutse nabo bagahanga udushya, naho bakaba barashoboye kwiteza imbere. Icyo kintu mvuga nti nakoze kuri sosiyete yanjye. Barakoze. Nge hari ikintu ntekereje kindi ushobora kuba warakoze kuri sosiyete nubwo waba utabyibuka, nk'uku iyo uri kuririmba. Ngewe mu gihe wari uri kuririmba iriya ndirimbo, urumva yego niyo ucuranga ndabyumva, numva ritime y'umuziki wawe, ariko ikindi kintu numva cyane ni numva ya ndirimbo uri kuducurangira. Uri kubyumva? Yego, nk'iriya ndirimbo wari uri kuturirimbira, nyine bituma noneho nshishikara kumva ya ndirimbo, kumbi nari amagambo arimo, kubera ukuntu uba uri kuyasubiramo, mba nakurangariye nyine ndi kumva amagambo. Urumva ziriya ndirimbo za kera harimo ubutumwa bwinshi, nyine bituma sosiyete yongera kumva ese wa muntu yashakaga kuvuga iki. Nabyo ni ikintu cya danje nyine wakoze kuri sosiyete. Yego Rusi. Ikindi kibazo Rusi, ese umuryango wawe cyangwa ababyeyi bawe batangiye kubona utangiye gukora ikintu bafata nkaho kizira, ni iki bakurebye gute cyangwa bakubwiye gute? Akoze nkuko nakubwiye, nza mu mujyi, naje nishe papa. Naje nishe papa kuko papa yabonaga uko urugo runaniye n'abana, ntabwo yashakaga ko namujya kure. Gusa yabonye urugo runaniye, arambwira ati dore inzu y'igikoni, mwana wanjye wari umugore ufite urugo, kubera ko nabyirutse mama ndi imfubyi, mama atariho, yarazanye muka data. Arambwira ati utazarwanira ibiryo na mukaso, dore inzu ye mu rugo, uzajya utekera abana bawe, ni ubugira icyo ningira icyo nkurusha nzajya nguha, kandi mwana wanjye ndabona ufite imbaraga zo guca inshuro. Ubwo nuko nguko nari mbayeho mu cyaro. Naje kumwihisha rero, ntabwo nari kuza ngo nkundire, akarere ntiyari kwemera. Ubwo rero narahetse umwana, undi ndamushorera abakuru ndabamusigira, dore ko barigaga, umwe yari mu wa mbere pirimeri, undi ari mu wa kabiri pirimeri. Ubwo rero njyana batoya,
ubwo nibwo rero naje i Kigali aravuga ati nabuze umwana wanjye bakamubwira bati Rusi ari i Kigali atereka reka umwana wanjye ntazi i Kigali ati ahubwo ubu yarapfuye ariko nkaba mfite murumuna wanjye wari urangije segonderi akaba yari afite akazi hano mu Kiyovu ni ukuvuga ngo bahemberwaga hano mu Kiyovu yakoraga muri bahitaga Korwa ariyo Pokorwa hari ubu ubwo yari niba yari antene mu karere gutyo ubwo noneho rero aranshakisha baramubwira abaza abantu bakorana hano mu Kiyovu aravuga ati nta muntu mwaba mwaramboneye ko ucuranga umuduri hano muri Kigali ko ariko ntibari bazi ko ndi mukuru we baravuga bati hano haje umudama ucuranga umuduri tubona asa nawe Rebeka ko muri wanjye yitwa Rebeka ati turamubaza aravuga ni mukuru wawe ati ni mbabarire yababwiye ko abaheye ataba mu Kiyovu cy'abakene ati ubu hari uwajya kunyereka ahantu hari umugabo bakorana bita Gaston aramubwira ati ngiye najya kukwereka naho ari n'umugabo yashatse umugabo ubana n'ubumuga ati nihari ati ngenda haza ahantu ari ko nageze i Kigali shaka umugabo ubana n'ubumuga wabaga ari mu kagare noneho yebwo yamuzanaga amugeza mu rugo arambona araturikararira ati papa yarakubuze ati arenda kwiyica turavuga ngo Rusi abi Kigali akatwirukankana n'inkoni ngo mwinshuhurira umwana wanjye yarapfuye ati mbabarira niba nta n'itike ufite ati nkupakize ugende papa kurebe byonyine ati yenda wongere wigarukire aya ndavuga ati nta mafaranga mfite ati nimba n'amafaranga nzatega nzi ati urumva wifuza se nkangahe ngo nyaguhe basi ati tujyane ndavuga ati waba ntunguye ntago nabyiteguye ariko ndaguha itariki nzazira ndamubwira ati nzasase nk'itariki 20 z'ukwa kane nzaba nahageze ati nzamubwira ndamubwira ko nakubonye ariko ndabivuga negeyeyo kuko yamitana numubwira uti arahari noneho arambwira ati ngaho rero urashaka ko nkugurira iki arangurira nyine byo guteka agurira na muramo w'ibyo kunywa nuko agenda ababwira ati Rusi ni umusitari Kigali papa ati uri umusazi uje uvuye i Kigali wasaze ni mitsingi zikwishe ati Rusi arahari ati niwe narayeyo naraye kwa mukuru wanjye i Kigali ati afite n'umugabo ubana n'ubumuga ati ari mu nzu rwose y'umugabo we i Kigali yaje kuzava mu bukode uwo musaza ubana n'ubumuga twabaga hano haruguru iyo nzu yaranaguye niho narindiwe ubwo rero umusaza nawe yaje gupfa muri 2014 nawe wari umaze imyaka 7 abarapfuye nawe ndongeye rero ubwo ariko sinasubiye ku buzima bubi nk'ubwo mu cyaro nakomeje ncuranga umuduri wanjye ndikodeshereza inziza kugwa mbese apfuye menya ari nk'umwaka nayimazemo iragwa ubwo nkomeza kwikodeshereza leta nayo imbwira ko izampera inkunga yo kunyubakira nabo barubaka baririra nyine ntibayimpa n'inzu kugeza n'ubu ndacyakodesha nuko ubwo rero nibwo naje kuzataha ndavuga ati nanjye ngiye kugenda nahatwitse shyiraho derede umva mwana nagiye natwitse ndabona ko nagiye i Kigali nashyizeho derede z'ubudodo umva nambara ipantaro nk'imwe ya Juliana Kanyomozi yacuranga igenda ivuza incunda hasi ukandagira ukumva nyine mbike iragenda ijwigi
gufatira umwana w'umusitari twacuranganaga w'imyaka 16 niwe yari afite derede ze rwose z'umusatsi zigwa inyuma umva twagiye twatwitse dufatiye bisi rero izi za bisi za Jaguar nizo zagendaga umva twaragiye nkufatira akawunga ibiro 20 by'umuceri, ibiro by'akawunga 20, ibishyimbo ibiro 20. Kuko muzehe rero nashatse abanaga n'ubumuga hari n'abakire babizanaga bikaba bidebye mu nzu nta nubwo nahahaga cyane baramufashaga bati Abasi afite abana kandi abana n'ubumuga bakaza nkajya mbona abakire bazanye imiceri bazanye ibishyimbo ndafata rero noneho nshyira abanyacyaro umva uvuga ngo muzehe wawe yabyakiriye ute akubonye uje ufite amadrede ufite amapantaro nk'ayo Juliana yabivuze ute n'ukuntu yakubonye yakubonye nyine ugenda nk'umuntu wo mu cyaro nyine umubyeyi ibiki akubonye muri iyo sura ugaruka yakoze iki yakubonye ate wabonye yaragize ayo marangamutima yakoze ubwo twahagaze ahantu ku gasantere bisi ihagaze twageze ahantu ku gasantere dusanga habaye inama harimo murumuna wanjye inama ya za Gacaca murumuna wanjye nawe yari umucamanza muri Gacaca babona bisi irahagaze babona mvuyemo abari mu nama bose banzi bati uriya ni Rusi abandi batimenya sa nawe abandi bati niwe umva nabaye nkubonekewe nkuko Yesu yaje bati uriya ni Yesu bati abandi bati niwe abandi batasa na bati umva inama yarahagaze baraza kuri bisi bose bati ni Rusi noneho rero uwo musitari wanjye nawe akajya amanura imifuka y'ibintu ati uriya ni Rusi wacaga inshuro yaca inshuro y'igitebo cy'ibijumba n'ikiro cy'ibishyimbo abandi batindiwe bati ntago ari we uraho Rusi umva noneho abana banjye rero babandi najyanye nabambitse bwa bukwete bakandagira hasi bukagenda buvuga ngo ugenda ujwigi noneho mbambika bwa bwenda bwo busambure n'abahungu bari abahungu bombi mbambika bwa bwenda bw'amasambure ikabutura n'agapira ewana bati abangaba barata n'abanyakigali koko mbese nagiye nica abanyacyaro mbereke ko hari aho navuye hari naho nageze gusa ndabikunze cyane uri umuntu ufata risike koko uri umuntu wiyemeza cyane kandi ni byiza iyo wiyemeje nyine noneho ukagera ku ntego wiyemeje byo biba byiza cyane kandi yari intego noneho iguteza imbere ndetse ikaba yateza imbere n'abandi none se Rusi uba ubona igihe watangiriye gucuranga umuduri n'ubu ngubu igihe watangiriye naho ugeze ubu ngubu hariho nk'irihe tandukaniro duhe turebe ku buryo byatuma n'undi muntu avuga ati nanjye ndifuza kuba nka Rusi nzagenda rusanyigishe ibintu nk'ibyo ngibyo harimo irihe tandukaniro aho wavuye naho urubu akoze itandukaniro ry'aho navuye naho ngeze ni uko ubu ngubu nshoboye kuba nakwizigama mu bimina ikindi ni uko nshobora kuba najya mu cyaro nkagura itungo nkariragiza ni ukuvuga ngo leta ikimara kwanga kunyubakira ubu mfite n'inzu mu cyaro ndi kubaka ibyumba 5 na salo yigejeje aho bita mu bikwa gutya ku buryo ndi gushaka amafaranga yo kuzajya gushyirishaho imishoro mbega ibintu byiza noneho Rusi ugiye kongera uducurangire utundi turirimbo tubiri ariko mbere yo kutuducurangira nari nshaka kukubaza ese ugiye ujya gucuranga nko mu bitaramo cyangwa ahantu habaye ibirori runaka koze ni ukuvuga ngo mbere ya covid
nari maze kubona manager njya mu bitaramo ampemba ku kwezi, nyuma twari dukoranye amezi 9, hanyuma covid iteramo ibitaramo birahagarara. N'abasore banjye nabo bari bafite manager, covid irabihagarika, ariko tuzakomeza dusenge twongere tujye mu bitaramo kuko ndabona covid iri kugenda icisha buke. None se Rusi, ufite indirimbo zawe ku buryo ukazicuranga ariko ari n'izawe, ku buryo wazijyana no muri ibyo bitaramo se, aho hantu bagutumye mu birori ukaririmba indirimbo zawe ukanazicurangira, bijya biba? Cyane cyane n'ubundi ncuranga izo nihangira, ko nakubwiye ko nabyirutse ndi umuhanzi. Gushyiramo karahanyuze nuko nazo nabonaga bazimbaza, noneho nza kugura iriya memori mfatisha indirimbo za karahanyuze, noneho nkajya nzigiraho kuri memori card nashyize kuri radio, noneho nkashobora gufata za karahanyuze nkajya nazo nzibacurangira kuko bazimbazaga. Ariko ubusanzwe ndihangira ubu rwose ndahanga indirimbo iz'urukundo, iz'imbyino, umva ikintu cyose ndagihangira Rusi. Noneho Rusi rero, muri izo ndirimbo ebyiri nari nkubwiye ugiye kuducurangira, imwe ibi ya karahanyuze, indi ibi yawe y'urukundo. Ngize amatsiko y'indirimbo zawe z'urukundo Rusi. Sibyo Rusi, uratuyimbira iy'urukundo yawe wihangiye, sibyo? Kugira n'abantu nabo bazimenye, sibyo? Bazimenye, bamenye ko uwo muhanzi babasha kwikorera indirimbo, sibyo? Ariko ubasha no kuririmba iz'abandi. Imwe iraba ari iy'abandi ya karahanyuze, iyindi iba ari iyawe y'urukundo Rusi, sibyo? Okay. Kata muzika izo India ko arwaye umutima ukantwara na roho. India zagutwara agafoto bashyire muri salo, sore niba kubona baturiya neriya, yewe mwari urukundo rwiza. Kabuti nsinga mwana Mr. Simizariye mwana Shua, ese mwana Shua, muzane ya paje tugendemo, muzane ya tagisi tugendemo umugi, umukobwa nagukunda urukundo rumwe gusa. Iyizire rukundo, mwembi mukibarane mwana Shua, shoti bagambiriye urukundo rwawe kandi wararuhawe Imana. Weka muzika bahe uwo ni umucuranzi niwe Rusi Shua mwana, aracuranga agira ati bagambiriye urukundo rwacu kandi bararuhawe n'Imana. Kata muzika izo zabajyamo. Rusi, mbere yuko turirimbira indi ndirimbo, iyo niyo ndirimbo yawe cyangwa niyo karahanyuze? Ni indirimbo yanjye nihangiye. Ni yawe wihangiye Rusi. Nzi ko numvishemo akandi kazina harya nakaye. Shua mwana. Yego. None se wagakuye Rusi? Nakubuhanzi, ako ni akazina k'ubuhanzi kuko ukamboneraho no kuri YouTube, wandikaho Shua mwana ukambona. None se Rusi, ninde wakakubwiye arakakubwira ngo n'ubu umuhanzi uzashyireho kano kazina?
bitewe ko hari igihe cyageraga nkacurangana n'abahungu banjye kubera ko bazi icyongereza nk'uko nabikubwiye barambwiye bati ugomba kwiba witwa shuba mwana kuko urimo uracurangana n'abana bawe. neza ubwo bakubwiye ko shuba bisobanura iki? bambwiye ko ari shuba ari ikintu kiwemeje gukora kandi cyiza. Okay, noneho ugiye kuturirimbira ya yindi ya Karahanyuze, ariko Rusi ufite indirimbo nziza, none se warazisohoye muri studio? Ntabwo ndafatika kugira ngo mbe najya muri studio usange umuproducer usangwa azinkorere, ariko ubu nibyo ndi guharanira nimara kuzuza iyo nzu yanjye andi mafaranga nzajya ngenda mbona cyangwa se nayo mu bimina nshobora kuzajya nkoresha nk'indirimbo nk'imwe yenda mu mwaka, indirimbo kugira ngo nshobore kuba najya mpa n'abantu amasede y'indirimbo. noneho ngaturirimbira kandi karirimbo ka Karahanyuze gusa ko mbabwe umwe nsigara wo kuturirimbira gusa. Ugasaza wishema rishengura, ugasaza rushegesha bishanga, ntabwo wigera kunganyira intwari witwaje rugori. Iyo udahari turasuhererwa, waba utashye tugasusa, kare nta kedokanga iyo tuzi kuhari, koko n'ubundi uri myugariro. Ugasaza wishema rishengura, ugasaza rushegesha bishanga, ntabwo wigera kunganyira intwari witwaje rugori.